ndemera ndagenda tangirira mu giti nja nshibuka mfite n'ifoto cyitwa umumuna ahantu ku giti cyitwa umumuna je n'uriya mugore tukaja twirirwa tuvuza ingoma tukavuza ingoma kaje gutira mu nkuru nziza ka korari bakambira ati turaguha kariya gatoya k'abantu bane bakaza bakaririmba nkaroba umuntu kaje mu kigo cy'ishuri mwambabare mukama korari y'ikigo ikaza namaze imyaka ibiri n'igice ndwana naho ariko nagira ngo mbabwire ubu ngo hari itorero rikomeye twamaze no kurihanga abantu bazi ubwenge tugashake kuyobora abantu nkuru kuyobora inka baraceceka bakemera bakayoboka bagakurikira bakakumvira ariko batari kukumvira bafite ibindi nabo bari gutegura iby'ubwenge uzi ukuntu bakoze cyashimishije uko nahagaze muri icyo kibazo simufate ngo turwane sinzifate ngo zijane ku mukuru w'umudugudu sinzifate ngo ngende nje kumurega inanasi zararangiye neza zirarangira nkajya musengera Imana iragenda imukoraho iramwigisha umugabo aragenda areka inzoga umunsi umwe azana n'umugore we nijoro turi mu nzu urabibuka mama araza ati nyarije kubasaba imbabazi narabahemukiye mwayinzi inanasi none dore hariya ni umwirare nta kintu gihari ni ukuri mbasabye imbabazi kandi sinzongera nikira ndahindutse ngiye kuja nsengana namwe ndahindutse ngiye kuja nterana abari bari kumwe na Yesu bose bari bagize ubwoba babura umutekano birabayobera si ukuvuga ko Yesu nawe bitari biri kumukorerwaho nawe yarari muri icyo kibazo nawe byari bimumereye nabi ariko hari uko Yesu yahagaze mu kibazo uko yagihagazemo byatumye babandi bari kumwe nawe mu bibazo bimwe bumva ko aribo bari buhungireho ababera igisubizo kuko yahagaze bwuma haleluya ntabwo dushaka abantu muri torero ikibazo kiza agatangira n'umuyobozi agatangira kuza kubaza abakiza ati niko ati none murabona katatubayeho ishyano ntiriguye bigenze kandi babandi niyo bari kwisuganya ngo baze bakurebe ubabwira uko barahagarara ese bakwirirwa baza none se abangaba ubahaye ubuzima cyangwa urabubatse tuganira ku ijambo ry'Imana ndagira ngo ntaratangira kuganira namwe kuri iri jambo ndagira ngo nshimire nanone itorero rya AEBR Gicumbi kuba turi hano ahantu heza hasa harya hari akayaga keza hari ubwiza bw'inzu y'Imana n'ukuri igikorwa mwakoze ntabwo uzavira mwaho Imana yaracyanditse kandi izakomeza kukizirikana ongere mu mpera Imana icyubahiro rero nkuko babinyemereye reka tuganire ku ijambo ry'Imana nashimiye cyane mwene data regional wa region ya Kigali yadusomeye kandi byumvikanaga n'umugisha mwakoze cyane rero ntabwo nsubiramo ngo nsome kubera ko tugomba nanone kugendana n'amasaha ahubwo ngiye gukora icyo bita impine cyangwa se mbisubiramo ariko mu buryo bwihuse nkuko yabidusomeye hano hari inkuru ivuga ku karengane gakomeye kagiriwe ab'i Yerusalemu kagirirwa abantu bagaragaraga ko ari abantu bakizwa ari abantu bavuga Imana ari abantu bashishikariye kuba abantu batandukanye n'abandi kubw'ibikorwa byiza no gukumira byatuma izina ry'Imana rigawa
hari Nyangabirama ntibabyishimiye bararwanwa ko twabibonye cyangwa yabivuze byagezaho abantu bamwe bicwa bandi bacika babicaga barabahunga ariko mu bishwe hano badusomeye harimo wabaye umudiyakoni wa mbere na mbere ku isi cyangwa se mu buzima bwa muntu nkuko mu byakozwe n'intumwa babivuga ariwe witwa Elisaphane aricwa arapfa yicishijwe amabuye nyuma yo kwicwa kwe habaho gutatana no kuhunga kw'abantu benshi baragenda batatanira ngo mu bihugu binyuranye hano batubwiraga bamwe bagiye i Yudaya abandi baja i Samariya niho bashoboye kuvuga ariko n'ahandi baratatana ariko bashizemo akantu baravuga ngo ariko intumwa zo ntabwo zahunze cyangwa zitatane zakomeje kuba hamwe ibintu zibicungira hamwe kuko zari zuzuye imbaraga zakomoye kuri Yesu zagendanya nawe igihe kinini kandi bamwumvira bamwubaha batora ibyari bimurimo babyishyiramo bari bambaye imbaraga zidasanzwe bo ntibatatana barasiga mu mpere Imana icyubahiro. Iyo twemeye tukaba hafi ya Yesu hafi y'Imana tugatora iby'Imana byiza nkuko idusaba gukora ibiyihesha icyubahiro itwambika imbaraga izo mbaraga zigatuma tutagira ubwoba mu bikomeye tudahungabana nkuko abandi bari guhungabana izo mbaraga kuzibona biraharanirwa ariko nanone n'ubuntu ntizigurwa. Imana ni nziza. Bamaze gutatana intumwa ziri Yerusalemu zikora inama ziravuga ati noneho ubwo abantu baducitse kubera ubwoba baburanganye bari mu bihugu binyuranye reka tugire dute tuzisangeyo tubakurikire bagabagabana aho babagiye babasangayo. Hano baduhaye urugero rwa Filipo wagiye aje Samariya aje gukorerayo umurimo kuko hari abari baragiyeyo abandi nk'intumwa basigariye Yerusalemu ariko bacungiraga hafi ibiri gukorerwa he i Samariya. Uko kurebera hamwe tugiye guhagarara dute mu kibazo turabyifatamo rute turabigenza dute uburyo uri bubyifatemo uburyo uri buhagarare uburyo uri bugaragare bishobora kubera abandi umuti bishobora kubera abandi inyungu zo guhinduka no kumenya uko bahagarara mu bihe bigoye ndetse nizo gutuma bahinduka ibyari bibagoye bigahinduka ibitabagoye. Cyane cyane iyo duhagarariye abandi tuba tugomba guhagarara tudatenebutse. Sinzi muribuka Yesu mu nyanja barimo bambuka bajya hakurya byagenze bite umuraba mwinshi sibyo inguge cyangwa ubwato bukashaka kugira ute kububika abari bari kumwe na Yesu bose bari bagize ubwoba babura umutekano birabayobera si ukuvuga ko Yesu nawe bitari biri kumukorerwaho nawe yari ari muri icyo kibazo nawe byari bimumereye nabi ariko hari uko Yesu yahagaze mu kibazo uko yagihagazemo byatumye babandi bari kumwe nawe mu bibazo bimwe bumva ko aribo bari buhungireho ababera iki igisubizo kuko yahagaze bwuma. Haleluya. Ntabwo dushaka abantu muri torero ikibazo kiza agatangira n'umuyobozi agatangira kuza kubaza abakiza ati niko ati none murabona katatubayeho ishyano ntiriguye bigenze kandi babandi niyo bari kwisuganya ngo baze bakurebe ubabwira uko barahagarara ese bakwirirwa baza none se abangaba ubahaye ubuzima cyangwa urabubatse guhagara kumenya guhagarara mu nshingano niba uri umudiyakoni menya guhagarara mu nshingano wikuva ko ibintu byose bizamarwa nande na pasiteri niba uri umuririmbyi hagarara mu nshingano
niba ari ibibazo bivutse mwitegereza ngo pastor azaza bikemure, apana, muhagarare mu nshingano. Ibibazo mugende muri kumubwira muti utazumva ko hari ikibazo runaka kigeze kuba tuje ukibwira ko cyabayeho ariko twarakirangije. Azavuga ati mfite abantu nibazima, mfite imbaraga, mfite amaboko, yihe morali, yongera atera intambwe, yongera atera imbere, yongere abone umwanya wo gutekereza kuri indi terambere. Mumpere Imana icyubahiro. Reka mbabwire, navuze ko mu kibazo, mu kigeragezo hari abahunga inshingano kuko baba batenebutse, baba byabayobeye. Umuntu umwe yarambwiye kera hari ukuntu twakoreye ikizamini cya leta, bazanaga abantu bavuye muri ministeri n'abandi bavuye hirya mu bigo byo hirya no hino bagateranira ku kigo cyanyu. Noneho bakazana igitebo kiri hariya kirimo agapapuro kariho ikibazo, buri gapapuro kariho ikibazo. Aribo babiteguye abo bantu batakwigishije. Sasa ukajyaho gutombora. Hari igihe watombora ikintu cyakindi wari ukwiga mu ikayi, uravuga kino ni cyaza, ukakihorera ukabona nicyo utomboye. Uzi uko babigenzaga iyo waburaga ukugitangira, barakubwiraga niba ubona ntaho wahera ongera utombora ikindi, ariko urakorera kuri 50. Ubwo nuvuga ko utakaje 50 diplome ushobora kuyirata. Sasa rimwe baravuga, umuntu baramubwira ngo niyogeze umupira, atombora kogeza umupira. Cyongereza cyari gikeya, mu Cyongereza ariko cyari gikeya ntiyanagikundaga, none haba ari byatombora. Sasa aratangirira imbere y'abo bantu utamenyeranye, bavuye ministeri, avuye hehe, aratangira debord. Nimvuga debord abantu bazi bifaransa n'ibindi biyo n'Icyongereza nabute. Debord bivuga umupira wa wundi gutya, baro. Sasa aratangira debord akamara iminota 5 ari kuvuga debord kuko nta bindi yatitiye, ubwo babwamwishe debord. None babandi baraseka basetse, barambira ngo tuza utekereze, ariko wogeze, ariko tuza humura nugira ubwoba. Ubwo twari turi hanze, asohotse arangije gukora, abantu tumuvugaho, ndababwira ibyo twamuvuzeho. Ariko babandi babonye ubwoba barambira tongera utangire. Atangiye nabwo yibera muri ibyo bya debord. Baramubwira bati ongera utombore. Aratombora, maze gutombora aza hano abona tomboye ikindi adashobora, babona atangiye gutitira ari hano ari kugira ari. Baramubwira ati tuza. Watuje? Ati natuje. Tubwire president wa Zaire yitwa nde? Tugiye yitwa nde? Ikibazo cyoroshye gutya bambajije, kandi simiruka kumva radio, maze ibyumweru 2 ntumva radio, ashobora kuba yaravuyeho harunduriho. Bati tubwire yitwa nde? Ananiwe kuvuga, baraseka cyane ngo ntabwo tubwira, baravuze ngo yitwa Mugutu. Baraseka ngo eske ngo urahamya ko ari ukuri ibyo uvuze koko, baseka cyane. Bavuga ngo yango nta undi guhamya ko ari ukuri. Aratsindwa, yarayirase. Hari ikintu kikugenda wikamuze, aratsindwa. Sasa rero hano hari benshi ngo nuguhukwa hagahukwa gabaterekada. Hari n'abantu bazi gufata inshingano bakazijugunyira abandi. Kibazo cyavutse ngo niko ngo genda uvugane na bari y'abantu, kukazi ko hari kiraturukamo kibi kiri buturike, giturikane bariya kikinsige, kari niwe nikinaturika n'ishyano rimugwiriye. Ariko nanone mbabwire bayobozi, ntabwo ari nabyiza ko ikibazo kivuka ibunaka ugomba gutabara, kari we ugenda mbere. Hereza yo kujya kugica intege, gishenjagura kagikubita no kazaje washize nk'imisi ngahe, cyaragabanije umurava. Ariko bitandukanye na bya bindi navuze byo kugira ute guhunga inshingano ukazisunikira abandi, biratandukanye, tubyirinde. Hano rero reka nivugaho mu bigeragezo duhagarara dute, nicyo nshaka kuvuga. Rimwe nari ntuye ahantu, ndi n'umwigisha, ndi umuprofeseri mu burezi, nabukoze mu myaka 13 nigisha. Ntuye aho hantu, nturanye n'umugabo utaradukunda ishyari, kubera ishyari. Ndavuga ni aha hantu hari umwanya munini, reka mpinye inanasi ndazihinga, zirankundira zikura neza pe. Umugabo yari yoroye ihene,
noneho twaba twagiye akarekura ihene ze ebyiri ndazibuka ko zari zisa zikirimo ziri kurya inanasi zanjye. Nararenganye zikazirya, nagaruka rimwe nkazisangamo, ngazifata ngaja kuzizirika, yataha ngaja kubira rero izi hene mujye muzifata, dore ngwino nje kukwereka. Akareba ngo ntacyo tuzazifata, ariko ari kumbesha ubukurikiye akongera akazirekura. Biba kamenyera inanasi zirarangira, zirangiye ndifata mpagarara nk'umukristo. Yari umuntu w'umusinzi, donc iyo umuntu yataye gahunda y'Imana nyina n'ibindi byose yabikora. Mugendera neza, kaja mubwira abantu bakambira bati nagasuzuguro, genda umurege bamuhane bamuce amafaranga. Nkavuga ntereka tubijyane wowe madamu, ngira umudamu mwiza uje ungira inama. Gatuza narakaye, gatuza biragenda. Icyashimishije uko nahagaze muri icyo kibazo, simufate ngo turwane, sinzifate ngo zijane ku mukuru w'umudugudu, sinzifate ngo ngende nje kumurega. Inanasi zararangiye neza zirarangira, nkajya musengera, Imana iragenda imukoraho, iramwigisha. Umugabo aragenda areka inzoga. Umunsi umwe azana n'umugore we nijoro, turi mu nzu, urabibuka mama araza ati nyarinje kubasaba imbabazi, narabahemukiye, mwayinzi inanasi, none dore hariya ni umwirare, nta kintu gihari, ni ukuri mbasabye imbabazi kandi sinzongera nikira. Ndahindutse ngiye kuja nsengana namwe, ndahindutse ngiye kuja nterana namwe. Cyambabaje wenda nuko yateranye igihe gitoya arongera aragwa, ariko ubu ngubu yongeye kubyuka mu mpera Imana icyubahiro. Uko nahagaze muri icyo kibazo byampaye umugisha, bihana Imana icyubahiro. Ese twe tujya duhagarara mu kibazo gite? Karambona kariya kabwa, usanga pastor nawe ari kuvuga ngo kariya kabwa, mu gihe abandi nabo bavuga ngo kariya kabwa. Taniye n'abandi birukanse ku ntumwa zigatatana, byaba ari ikibazo. Ariko ngo hagarara mu nshingano neza. Aka kabiri tugenda, ngewe ndi kuvuga guhagarara mu kigeragezo, ariko guhagarara neza mu nshingano. Ngewe nayoboraga paruwasi ya Regio, aho Regio icyicaro cya Regio kiri, hariho nyobora imyaka igera ngo kuri 3. Ngiye kubona barambwa inama yateranye ngo we ngo genda uje kuyobora ishami, kera twabyitaga ishami, umunsi ni igihande cy'ubuvunyi. Genda uje kuyobora ishami ry'ahantu yitwa ku murenge, genda uje kuyobora ishami ryo ku murenge. Uzi ku murenge banyohereje ndo nta shami rihari, nta bantu hahari, niko kubwira ngo dore hariya tukweretse ahantu hitwa hariya, genda uhange, genda utangire umurimo, uje uravuza ingoma. Wayoboraga paruwasi iri hehe? Ku cyicaro cya Regio, imyaka ingahe 3. None bakora ibyo kuyobora ishami, abantu bari batise bakongorana se ishami ryo ku murenge ko nahahari. Mari byumweru 2 ndi gusengana n'abana b'Imana, mukarambwira ati genda ukora umurimo, hari uzahabonera umugisha. Ndemera ndagenda, tangirira mu giti nja kibuka, mfite n'ifoto cyitwa umumuna, ahantu ku giti cyitwa umumuna. Je n'uriya mugore tukaja twirigwa tuvuza ingoma, tukavuza ingoma, kaja gutira mu nkuru nziza ka korari, bakambwira ati turaguha kariya gatoya k'abantu 4 bakaza bakaririmba. Nkaroba umuntu, kaja mu kigo cy'ishuri mwambabare mukama korari y'ikigo ikaza. Namaze imyaka 2 n'igice ndwana naho, ariko nagira ngo mbabwire ubu ngo hari itorero rikomeye twamaze no kurihanga. Turi kubaka, twabanje gushinga ibiti. Jafete ya mbere umugabo ndi kubesha nukuri, gushinga ibiti ukahuya metero 6 kuri metero 5, ako gasengero, ariko no rusengero tu ntavuga gasengero, no rusengero dusengeramo. Hashize igihe Imana yongera abakizwa baraza, tukubita hasi, tubumba amatafari ya rukarakara, turi kubaka tuzamuye 10 na kangahe, nabyuka 14 ne bari kuri kangahe, turi kuzamura. Tumaze gushira amatafari 2, Imana iravuga ngo yamusenye, musiga hano muzome amatafari yiye. Turasenya dukubita hasi, turabikora. Mu gihe nari ngira aho ngaho tumaze kuzana amakamyo 2, ubwo ni nyuma y'igihe kindi runaka, amakamyo 2 yo komeka, inama iraterana ya Regio ngo tukwimuriye ahantu ibunaka ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi. Ndagenda ndahasiga, ariko nkomeza kuhakurikirana.
ngezeyo uza hano nari ngiye ahantu turi kuvuga guhagarara neza mu nshingano, kandi hari nabo ndi kubwira kurusha abandi. Muri kumvara babandi muri kumva, ngiye ku itorero rimaze imyaka 5 ryarigumuye, bagera igihe cyo kujya gutanga raporo bakayajya mujyana mu busabane bagasabana aho ngaho ishyano rikagwa. imyaka 5 na AEBR bizi ahantu bigeze kujya gusengera umupasiteri waho ngaho, kandi uziko pasiteri bamusengera kuri paruwasi yaho hantu yarari ku gihande cy'ubuvunyi cy'iryo torero. Baranga baramukubitana bakari namaryo nandi mugende barabirukana baje gusengera mu musengera bari mu ishyamba ku gashami yasengeragaho. Nibyo none inama yateranye no bohereje Elisaphane ngo nagenda ayobore iryo torero. Haranyuze abapasitoro 5 bose baragiye bagira bate babakubita babirukana, noneho AEBR irarereka ririgenga riba mu busabane. Sasa inama irateranye twese baraduhindagura. Elisaphane ngo weje hahana vuga rero shano noneho ryanguyeho. Tugeze hanze abapasitoro bose bakongora bati rero twese baratwime, tariki Elisaphane baramuhamije. Ariko ntibamenye ko naganiriye nande na regional ngagira ngo azamahano heza ampereza hari, ariko ageze nyuma numaho nimuja mukora ikintu ukabona kiri kuzana ingaruka mbi, jurebe wagikoreye kuko kubari mu gushaka kw'Imana umuganize umwanime umutegure, Imana izaguheramo umugisha. Kuko ibyo ukoze ibyo kumwohereza ntari wowe ni Imana. Iyo yubashe agerayo Imana igahabwa icyubahiro. Regional wanjye turaganira ati uvuye kwiga masters muri theological education, none nguri gukomeze kuba kuri karagasha gendiriya hakomeye rwane naho nitubona hari ikibazo cy'ubuzima nzare bukundi kuntu tubigenze. Nindagenya ko ariko abimbwira Imana yamaze kumbwira ati yayo nanjye nabyemeye. Namaze kumubwira nti dore itariki nzagenda, none aranyicaza arambwira nuko ndavuga ntereka nge ndagira ngo mbabwire nagezeyo torero Imana irankoresha birahinduka biba byiza. Muri regiyo yose nayibanye uwa mbere 2 imyaka 2. Ni naho navuye ndi kuba regional mu mpera Imana icyubaye. Guhagarara mu nshingano nk'umugabo, niyo mvuga n'umugore uba wabaye umugabo urakoze cyane kuzihagararamo. Ariko tuje tugira ikibazo umugabo umwe abaza amateka ya AEBR wenda muramuzi, baramubwiye bati rero wowe turakwimuye, kandi umugabo ukomeye avuga ati ntaho nzajya ngo reka mbabwire munabyumve, niba nshobora kujya ahantu ntazagira ikintu nkuramo nta nyungu nzabonamo, bafata ikibiriti batwika AEBR buri umupasitoro ntarivuze si ikibazo. Umuntu baramwimura ahantu ngo ariko kajya kumbwiriza ngo mbese harimwo akantu harimwo akantu. Ntabwo ari iwacu gusa, ni mu madini, ni mu matodini n'amatorero harimwo akantu. Ese akantu ushaka nakaye karuta uko uhagaze uko nguko nuko Imana iri kukwemera ikakubwira ati ngushinze ibyanjye, kandi karuta ko ngako nakaye. Iyo wubashe Imana ihindura amateka. Umuntu akaba ari kwitorero induru zikavuga ishyano rikagwa, inama yaterana batirera induru iri guterwa nuriya aramutse atari hariya, Imana yahabwa icyubahiro kuko umutekano waboneka, umurimo w'Imana ukagenda neza. Bakamuhamagara bati rero dore uko ibintu bimeze mu buryo bwo guharanira ko Imana idakomeza gutukwa, reba ukuntu babwiye, noneho turebe Imana ikora umurimo wayo ibintu bigende neza, kuko urabona ibintu biri kuzama. Hatawashe ntagasuzuguro babansuzuguye, umuntu akanangira. Ese urugira ngo urukunangirira abangaba abakugira inama n'ukunangira, aho ufite ibibazo n'ukunangirira Imana. Muso umwe Imana ifata ibyemezo, kandi ibyemezo by'Imana ifatiye umuntu yarakariye namwe murabizi. Imana itugiriye neza mu izina ryayo. Cya gatatu ushaka unjyane ku cya kane. Cya gatatu guhagarara mu nshingano ugahinduka ikigaganyare. Ni cya gatatu urakoze cyane. Uyu mugabo yabaye ikigaganyare.
twakirangije. Cya gatatu, guhagarara mu nshingano urushobora guhindura abari babi bagahinduka beza. Musome sinsoma hariya twasomye igice cya 8 umurongo wa 12 ugeze 13 ubisobanukirwa ubyumve, urasanga hari imbaraga zatumye Simoni ahinduka. Hari imbaraga zari mu ntumwa, kandi izo mbaraga zari mu ntumwa nta handi zikomoka nuko intumwa zaha Imana icyubahiro, zikemera kuba hafi ya Yesu kandi zikemera gutora ibya Yesu, zikaniyemeza kubishyira mu buzima busanzwe, bituma ibigaganyare bihinduka. Simoni arahinduka ngo arabatizwa. Ni mu bisoma nabyo murabibona. Ese ubwo uriya mugabo ntihigize ikigaganyarera, uriya mupasiteri wavuze ngo ntaho njya wari kureba akabona nta kantu karimo. Umuntu hano bashobora kumufata, turi mu majyaruguru, turagufashe rero, ibintu birahindutse kubera impamvu zo gutabara umurimo w'Imana. Wari hano Igicumbi, none turakujyanye, urajya harya tugarukira hera hirya mu giturage i Musanze. Genda niyo ugiye, kandi utuye hano ariko niyo ugomba kujya. Urumva hano kuri kino naringezeho cyo kuba guhagarara mu nshingano bigatuma abantu bari babi bahinduka beza. Ntabwo amagambo tuvuga twigisha abantu tubashishikariza guhinduka ari yabahindura n'umuvuduko mwinshi kurusha uko tubayeho, uko tubana n'abantu, uko ubuzima ibyo batubonaho, uko tugaragara nuko tugaragara mu mirimo dukora. Uburyo twitwara bihindura n'umuvuduko mwinshi kurusha ya magambo tubwira abantu turi kubigisha. Imirimo dukora iravuga inarahindura byihuse kurusha ya magambo tubwira abantu turi kubabwira ngo reka gukora ibi nibi, dore inyigisho hinduka. Biriya bivuhindura n'umuvuduko mwinshi. Twari dufite inyungu zo kubaho mu buzima, turi icyitegererezo cy'imirimo myiza, kandi turi n'icyitegererezo cy'abantu beza bafite ingeso nziza, bafite mibereho myiza, bafite kubaha, kumvira, kandi bafite ibyo bari gukora byivugira. Kuba bandebereho umuntu akigishwa n'ibyo ari kukubonaho arayihorera, arasunika imyaka umwe, imyaka ibiri, imyaka ingahe, bipfaniramo uko arazi ko nitera nizasaba wa rwego rwo hejuru kugira ngo aveho, barabyihorera. Uzi ibintu bakoze abantu bazi ubwenge. Tugashake kuyobora abantu nk'uri kuyobora inka, baraceceka bakemera, bakayoboka, bagakurikira, bakakumvira, ariko batari kukumvira, bafite ibindi nabo bari gutegura iby'ubwenge. Uzi ukuntu bakoze? Baragiye bamushakaho ubushuti, bamugira inshuti, aramwegera, bakaja kumukorera, bagira bate, bemeza bamara umwaka wose bari kuvunika bamwereka iki, nawe arabizera, arababohokera ati kuko n'abana banje. Musi umwe batuma umwe wari ubahagarara ati mugende mumubwire twarakwishimiye, burya kera twari turi mu by'ubugoryi ariko none twarakwishimiye, ni ukuri ubuyobozi bwawe twarabuyobotse, ni byiza, none turashaka kuguha impano, turashaka kuguha impano nziza twaguteguriye umwaka wose, kandi turashaka ngo ibere mu nama, tubanze nawe tubikugezeho ubyumve, tugira inama niba ari ikindi twakongeraho, ariko iyo mpano ni y'agaciro tuyiguye. Bose baragambana bati naza kugisha inama uzavuga iti ahari yagaheza, none bamugira ati ni yagaheza, tuzateranya inama gusa urebe kuntu turi n'abagabo twakwakiriye. Nama arayiteranya, muri ya nama barimo baganira bavuze ngo turagira ngo tukubwire ko twakwanze ntitukigushaka. Umwungirije bati komwe muvuze ibyo, nawe yari muri yo gahunda kuvuza ibyo, none reka tubaze ese ibiyungu navuze yasaze cyangwa ni muzima? Bose ngo ni muzima. None se ababihamya babyakire nk'uko bivuze ni bane? Bose bashireje bati turamwanze, mwandike dusinye, turamwanze, inama izaterana yo hejuru mukureho. Bamukuyeho. Mwabyumvise? Bagize bate? Bamukuyeho, kandi ni kidahangarwa, kigaganyari. Imana yakoze, Imana yashatse ibyo gukorera bikora, kandi ikabikora kubwo icyubahiro cyayo. Yabonaga gukomeza kubaho kwe ntacyo bimariye Uwiteka, naho biri kuganisha ubwoko bw'Imana. Imana ibikora ityo, bibaha ubwenge bwo gukoresha
bakora ibyo bagomba gukora kandi nta cyaha Imana yabashyizeho. Imana ni nyabwenge. Ndashoje ariko ndagira ngo hagire usomera ahantu muri Luka igice cya 14 ngo arahera ku murongo wa 7. Luka igice cya 14 murongo wa 7 ageze kuri 11. Agira usomera azi hano hafi asome karibu. Ninde umuntu usoma yihuta? Mwamuhaka mikoro. Araritswe umugani abonye ko bashaka intebe z'icyubahiro, arababwira ati nutorerwa gutaha ubukwe ntukicare ku ntebe z'icyubahiro, hataboneka undi watowe akurusha igitinyiro, maze uwabatoye mwembi akaza akababwira ati imukira uyu, nawe ukahava, umarwa n'isoni uje kwicara inyuma y'abandi bose, ahubwo nutorwa ugende wicare inyuma y'abandi bose, kugira ngo uwagutoye aze kukwibwirira ati inshuti yanjye igira imbere, nibwo uzabona icyubahiro imbere yabo mwicaranye musangire. Kuko umuntu wese wishyira hejuru azacishwa bugufi, kandi wicisha bugufi azashirwa hejuru. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Sinzi abenshi baratsindwa wena ntabwo babikora mu rwego rwo kujya kwicara imbere batari kuyicara mu bukwe cyangwa se mu iteraniro, ariko hari bimeze nk'ibyo ngibyo barimo kutwigisha, barimo kuduhuguramo, bimeze nk'ibyo ngibyo. Twumva niba hari inshingano twashizwemo, niba hari inshingano duhamagariwe kubamo, tugera nyuma tugahindura za nshingano, tugahindura ya mirimo nk'inzu yacu tugenera uko dushaka. Ntabwo ari byo. Inshingano zose wabona ko twavuze ngo iyo ukora umurimo urimo ukora neza bihesha Imana icyubahiro, uri umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana ntagomba gukora nk'ukora ibyo yitegekaho, agomba gukora nk'ukora ibyo ategekwaho n'uwamushyizeho, kandi ukavuga uzi neza ko isaha n'isaha umwanya n'uwundi ugomba kujya utanga iki raporo y'ibyo uri gukora. Twewe nubwo tutayitanga ngo tubivuge, ariko raporo yacu umunsi ku wundi mu byo turi gukorera Imana irazamuka ikagenda. Ese raporo yawe ni iyihe? Wamaze kwandikisha ibiki n'ibiki hariya urimo wishingikirizaho uyu munsi kugira ngo nawe uri kwibara mu mubare w'abazatumbagira? Mwavuze neza ngo mbuguhagarara muri izo nshingano, ngo shakisha itike rebe, noneho iyo tike uyibone muri izo nshingano uhagazemo neza. Numara kubona iyo tike ngo nizagira ite izatuma uhagera hahandi. Ngo ntabwo ari itike kujyana Burundi, ntabwo ari itike kujyana muri Kongo. Haleluya. Ni itike izakujyana hera heza ho mu ijuru. Ntabwo ari buri wese uzabona iyo tike. Ngo niba waramaze kuyibona, ngo kenyera tugire dutedi. Abiteguye gukenyera muhaguruke dusenge. Abiteguye gukenyera muhaguruke dusenge Imana, kandi Imana irakoze mu izina rya Yesu. Turagushimira ineza yawe n'urukundo rwawe utugirira twebwe abazindukiye mu bikari byawe. Twakugiriye inyota, twagukumburiye kuza guhura nawe kuri uyu musozi. Turagushimye kuko udutumyeho intumwa y'ukuntu tukwiye guhagarara mu nshingano, kandi buri wese ufite uko agiye umugerera mu nshingano wamuhaye. Tubwiye ko umunsi umwe tuzahagarara imbere yawe tukabazwa izo nshingano waduhaye. Reka tugusaba imbaraga zivuye mu ijuru, za zindi zashoboje Sitefano agahagarara neza, zahagaritse intumwa zigahagarara neza, abo bose bahagaze neza mu nshingano
ni ibyitegererezo byacu, ni kutubwiye ukoresheje umugaragu wawe. Uduhe mwami kugera ikirenge mu cabo ngabo, kugira ngo umunsi umwe ubwo uzatubaza ibyo waturagije, natwe tuzahagarare ng'abagabo nyabagabo igihe tuzaba tugeze imbere yawe. Twebwe nawe uduhe umugisha, n'abahagurutse bafashe umwanzuro mwiza bitugendekere bityo. Bisabye Imana Data mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.